hari umuntu wakoze comparison y'imishahara ya mwarimu n'igiciro kiri ku isoko ugende kuri inflation y'ifaranga uko bimeze uyu munsi hari abantu ku isi utabona icyo uhemba ntababona icyo uhemba mwarimu ntababona icyo uhemba muganga wo gusubirije ubuzima bwawe kuri gahunda abasirikare bari n'umutekano abarinda umutekano no mubyeyi wawe wakubyaye turabafite mu kiganga n'iki byose nanye ndi umuganga usa nkaho ugenda bitera umugongo gakeya kubera crise nk'iyabarimo urumva ko ntabwo nje kuvuganira abaganga muri aka kanya ariko naho abemeza nabi pe sinjye kukubeshya igihugu rero kiraje kigira gutya kivuye mu bintu bya COVID-19 urumva igihe abantu bari mu bukene bukomeye cyane igihe ubukungu bw'isi bumeze nabi n'iki byose ngeze abarimu kitarabongeje ibihe biryoshye aya mafaranga u Rwanda ruyakuye hehe yarabuze tubahaye ikaze inshuti mukurikiye Primo TV ndetse na Kigali Voice TV muri aka kanya ni umwanya w'ikiganiro dukunze guhuza abantu batandukanye uyu munsi rero nkuko mubona ibumoso bwanjye yego murakoze cyane nitwa Mbonye Ntwari Ayubu muri ururwa ntago ndi umushyitsi ubonanye ndi umusangwa twatumaze iminsi tuvugana ku bigendanye n'amatora ya Kenya ariko uyu munsi murabyumva ntago wajya kuvuga iby'ahandi kandi no mu rugo hari inkuru nziza ishimishije abanyarwanda benshi ababyeyi bacu abavandimwe abo mu cyaro abo mu mujyi abo nta bandi uretse abatugize abo turi bo abarimu bacu abarimu nkaba nishimiye rero kuba ndi kumwe na nawe David munsi urakoze cyane rwose hanyuma kandi mu kanya hari ahantu uvuze uti abatumye tumera uko tumeze uku nguku abo n'abarimu by'ukuri rero ino nkuru yo kongeza abarimu umushahara ayo rwose tutari indimi ngo dutinde mu birindiro wayakiriye uti wewe ku giti cyawe personnellement njyewe personnellement nabyakiriye mu rwego rushimishije mu rwego rwo hejuru cyane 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 ko yari inzozi amakuru yanjye utamenye buriya nigeze kunyuraho guca mu murimo w'ubwarimu ariko mu gihe kitarenze umwaka umwe n'igice cyangwa ibiri ndiyo ni nka surprise nari ngufitiye nawe uri mu modizata baturutse mu bwo bwarimo nakoragana nka part time naravisitaga nigisha CZM na sego na CTM CZM primaire ababaga bakocinga mu cyongereza narahajyaga rero nk'umuvisiteri cyongereza urabona ko mu myaka ya 2003 na 4 ntago ari benshi bari bagifitemo ubumenyi ubwo ni hanze ya ishuri cya Ntwari primary school i Nyamirambo ku Ntwari yego hano ndanabashohoje abarimo bakuntu ntwari hano kandi irije shuri baryitira umwami ngo nibari ndi umwami rudahigo kwa rudahigo nayo wakinye waryise actually ntabwo bari mwitira rwose ntwari ni wayise ntwari akaba ari iryo shuri rya mbere mu Rwanda rya primaire ryaje ryigenga private ese ko nta monima ya rudahigo nyama habona aje kuhinogira abari wayise ntwari bigo ya ni ngombwa ko tubivuga turacyari muri domaine y'uburezi ubwo rero iyo nkuru nayakiriye neza kuko nangi urumva ndabazi imibereho yabo ndayizi nk'abarimo mu by'ukuri ntago bavuga ko imibereho yabo yari miserable kuko bakora ibintu burya bakunda bakora ibintu bakunze bishimiye bafite fierté ndetse nta wakwigisha no uyu munsi umuntu umushahara wa mwarimu ntiwawubona iyo ni philosophie ne na principe hari abantu ku isi utabona icyo uhemba ntababona icyo uhemba mwarimu ntababona icyo uhemba muganga wo gusubirije ubuzima bwawe kuri gahunda abasirikare bari n'umutekano abarinda umutekano no mubyeyi wawe wakubyaye ko bagiye umuhinzi se umuhinzi birumvikana ariko wa buhinzi bwa business bari bari uko batajya gukubata ko batajya ku kazi batariye agri business nani agira umuntu washaka guhinga agira ngo azagurisha umusaruro so ni inkuru nziza mu by'ukuri kuko ari ukuborohereza ubuzima bitume byibuze bibaha bimkongera bimwe mu byibanze bari bafite nicyo ngicyo navuga nabyakiriye neza muri make hanyuma ariko nigeze kukubaza mukuru maze kubivuga uvuze ko hari igihe wari urimo nawe uvamo n'iki byose icyo nakubaje uhita uncenga cyangwa niba atari kubirengaho nawe watorotse umugabo w'ubwarimu cyangwa byango wabaye part-time none se bamenye icyongereza bo ku ntwari bose ku buryo bavuye barizitse bameze neza nari mfite mission y'umwaka umwe shari ishuri generation nashaka promotion sorry nashakaga ko mbatraininga bakarangiza umwaka umwe ngahita nkomeza ubuzima bundi nari ndimo n'ubundi njya kujyayo abantu barigenje bagira gutya mutoro ku mwuga w'ubwarimu muragenda mujya gucuza caguwa mujya kuzunguza no kujya kujya none muzehe pika yarabikoze yongeje abarimu urumva ubu rero hagiye kuba indi exode
urumva ushaka gusura umugabo bwa mu vuga ko barakara iriya nkuru abatorotse abatorotse bwa aragiye gabacishe ba bandi bari barize normal primaire normal primaire oya tutaza reka kubwire yego kuva mu mwuga no kuba wajya gushakisha handi n'iki byose ni ibintu bisanzwe turabo turafite mu kiganga n'iki byose nanye ndumuganga usa nkaho ugenda bitera umugongo gakiya kubera crise nk'iyabarimo urumva ako ntabwo nje kuvuganira abaganga buri aka kanya ako naho abemeza nabi pe sinje kukubeshya namwe mwihangane twihangane uyu munsi nabarimo natwe neza yego twarihanganye none hari mvugo twajyaga tugira ivuga ngo turimo gusangira kabisi agahiye nako ni kaza tuzagasangira agahiye nako ni kaza tuzagasangira hanyuma noneho tukira aho ngaho twarimo tuvuga tuti umwuga w'ubwarimu ubu waryoshye nuko bamwe bavuga ko bidahagije ntabwo bihagije kubera ko uko byagenda kose yego hari umuntu wakoze comparison y'imishahara ya mwarimu n'igiciro kiri ku isoko ugende kuri inflation y'ifaranga uko bimeze uyu munsi by'ukuri yigira nk'umuntu pessimistic kuri government yakoze ariko by'ukuri umuntu w'umurealiste ubona ko icyo yakoze nacyo iyo comparison itameze nabi ku muntu wumva ibintu kuko yafataga wenda tuvuge kuri ya mushahara muri 2010 uko ikiro kibirayi cyaguraga uko ikiro cy'isukari cyaguraga n'iki byose ariko akavuga ati se n'umuntu amafaranga kaje akasanga isukari yari kubye kangahe agafuka ku muceri kare kubye kangahe ati nubundi ebana nk'agatonyanga mu nyanja undi rahita mukubitira mu nkoko aravuga ati none se ubundi ko cyari icyo giciro cyari kuri cyari kimeze gutyo kuri kagashahara gatoya ati ubwumva n'iki n'iki ako abantu baganiraga nyine yego byinshi wowe urabona by'ukuri ibi government yakoze byo gushima twese dushima urabona byaba bihagije bitanga icyizere ku mwarimu ku ireme ry'uburezi n'iki byose ku byo twatwiteze cyo nakuta nk'ibitangaza mu minsi iri imbere no ku buzima bwa mwarimu en principe. Okay, murakoze cyane David kuri iyo intervention nibyo. Icya mbere kuba habaho umuntu utari optimist ari pessimist ni ibintu mu buzima twese tugiye dufite ibitekerezo bitandukanye hari uko ari byiza muri filozofi bavuga ko ushaka kwereka umuntu icupa riri mu hatsi riri kimwe cya kabiri nkariri hirya yanjye we akarireba akavuga ati iriya cupa ni amuhatsiye plane ni hafi rirenda kuzura undi wakarireba akavuga ngo ni kimwe ni hafi riri vide yendaga kuba vide habuzeho gato ngo ribereye mu busa urumva rero abantu babateye ukuntu gutandukanye sinzi umuntu nubwo nyine abantu batandukanye ariko sinzi umuntu wareba kino gikorwa leta y'u Rwanda yakoze twese twishimira ndetse yanagikoze mu rwego umuntu avanga ruri excellent ruri excellent kubera iki twari twiteze ko wenda batubwira bati nuwaro bagara bitekezagaho nubwo nabwo ari bakeye ariko umuntu akaba yibaza ngo baramutse babikoze wenda bavuga bati bizatangira wenda umwaka utaha mu gihembwe gitaha ariko wese bavuga ngo birajya mu bikorwa mu kwezi kwa munani turumva ngo bakoze ikintu cyiza gitabaye ariko ndetse bakigirira vuba byihuse kandi igihugu cyacu mu by'ukuri twese turazi n'ahandi dukora ni mu misoro y'abanyarwanda so umuntu rero wajya kugaya icyo yagaye nakavuga ati byaratinze ibyo nibyo ku muntu babaye nyine umunsi umwe ubuhenze ariko kuba byakozwe bigakorwa ku rwego rungana kuri nawe zende bamwe bavuga ni 88% ngira ngo yongereye n'abandi bakavuga ngo ni double 88 urumva inarenze double hawe kuri 40 cyane cyane biturutse ku madiplome y'abafite details izo ntabwo turi buzitindeho zagiye gutambuka mu nyamakuru bitandukanye ni ikintu kiri positive ariko buriya noneho twe nk'abatekinisiye mu buryo cyangwa ubundi ikintu tutakunze kwibagirwa twanibutsa n'abarimu nuko hari ikintu kimeze nka deba ikunze kuba ku bantu b'abafunksiyoneri iyo deba rero ntabwo iyo deba reka tuyiceho nk'amasegonda cyangwa iminota nk'itatu ivuga ngo nta mushahara ubundi ujya unyura uwuhembwa uri kureba impamvu ibindi tuba tubivuga nk'abafite egisperiyanse mu kuba twaranyuze muri iyo fonksiyo publike n'iki byose ni uko usanga umuntu ubwahembwa miliyoni undi unabahembwa ibihumbi 50 abashobora kwimanajinga kandi akaba muri life style ijyanye kandi bigakunda kuko n'abarimu nta barwaye bwa kintu bagize guturetse wa wundi shaho wa wundi uvuze ko yahuye n'ibibazo kubera ideni yari afite umuntu kuri butike hakazamo n'ibibazo ibintu nk'ibyo ngibyo so no kuvuga ikintu kuvuga ngo nk'igitekerezo cyanjye abarimu bacunze nabi urumva bakabongeza umushahara ntibigende no muri plane y'umuntu ku giti cye ngo abifate abyanalize yakwisanga n'ubundi neje arimo kurira uti gute ushobora kuba winyweraga ikintu runaka ukavuga uti nzamutse umushahara
ngiye kunywa ikindi kisumbuye, sibyo? Noneho leta yakongeje umushahara ya management yawe utakoze neza, ugasanga bugiye guspendinga byinshi biritu byo rusanzwe kugira n'undi zanduru zikazaba zandura. Yego. Ntabwo nzi neza ko leta ifite prerogative zo kwigisha abantu ko manage amafaranga yabo byite cyabo, ntabwo mbizi nabwo reze economy ahubwo byagenda kose. Buriye barebye nabi. Wasanga mu myaka 5 babamaze kwihaneka ku buzima. Burenze ubwo bari bariho ikibazo cyarije kikongera kikavuka, ikibikongera ikaba ikibazo urabyumvuteho. Icyo nicyo, icyo ndemeranya nawe ijana ku ijana ko buriya leta nka leta igihugu nk'igihugu kiba cyagerageje gukora ibyo gishoboye. Cya playing the part cyagombaga gukora. Igisigaye nakereza ko ari abantu ibice bibiri bigomba kuvuga ngo ni organization y'abarimu mu rwego rw'igihugu ariko ibitandukanye ho gatoya na leta no kuvuga ngo bafite amakoperative bafite association buryo abantu kugira barebe ngo sako yonyine mu rwego rw'uhenda rwa district bitewe na structure bifite bakwiye no kurira bati natwe nk'abarimu bari mu ishuri rimwe ikigo cy'ishuri kimwe niki twakora ngo twiteze imbere abarimu batatu bane batanu niki twakora ngo twiteze imbere niki twahuriraho mu rwego rwo kugira ngo yakahise kacu tugakure misomo ahi dutegura imbere heza hazaza. Ntekereza ko ubu ngubu responsibility ihari ikomeye na amakoperative ni sako umwarimu sako. Sako sasha ayobu sako kiko akenshi na kenshi yukurikiranya amakuru y'izi sako nibi bigega bigenda bihuriza hamwe abantu bahuje umugaru runaka kusanga aho kugira ngo bibagirire akamaro mu buryo bumwe ahubwo bibakamura kandi mu buryo butatekereje uti kubera iki. Yego. Nk'ubu ujya gusanga nagiye ngira amahirwe ko masoko atandukanye usanga sako zifite nk'ukuntu nakarusha kugira no dukurikije kugira ngo bakitondere. Yego. Zifite ukuntu zidashyiraho feri mu kuguhinguzanya. Buriya n'abari mugira ngo nuko bakora. N'uyo wagenda igeze no hagati barangiye bakayapgrading. Urumva? Ukazasanga ibituva ngo mwagiye kujya hemwe 108,000 uhembwa makeya no kuzamura no kugira gute aragiye sako nagendera ku mategeko ya Benelli nabandi n'iki byose uretse ko icyo gihe zabaye sako zibanda ku muntu no kumugara runaka zishyiraho utwo tuntu twihariye twa particularity ugasanga n'ubundi wa mwarimu wenda koze projet nabi urimo kureba ikintu yakinguzanya za sako zibuhindutse nk'umucakara wazo ku buryo buriye abantu benshi ugiye kureba mu masako ayahuza abantu bahuje umwuga usanga bari nk'abacakara bayo kubera ya credit imeze nk'urudodo idashira ayubu hamushwa no gusaba kuva mu mwuga uvuga uti ngiye gukora utundi tuntu ya credit ufite kuri uri muri CRB urumva ikaba itakwemerera kugenda by'ukuri nk'igitekerezo urimo gutanga yego ni cyiza pe ariko na sako nazo izo management nizitoza abantu no kumanaginga n'amafaranga kereka niba hari icyo zikura mu nyungu yo gucakaza abantu byo kugaga muri ako kanya so no kuvuga ikintu ano masa kuvuga wajya aya maskimu zose tugendureye ni byiza pe afashe imishinga yabije ariko icyo turiho muri aka kanya nuko abantu rero guseka bamwenyura ko umwanya yongere binuza ariko bizatera stress abantu na depression abatazacunga neza bazaga bariye nabi urumva kwizamura kugira gute n'iki n'iki byose kuri rya hamena kubiye ko nta mushahara ujya munini usanga mu myaka 5 leta idacunze neza basubiye muri yabaganya y'uyu munsi ibintu nk'ibyo ngibyo so nibyo twavugaga rero muri aka kanya tukiraho ngaho rero abarimo muri serivisi publike za leta bongereye umushahara abo muri prive nabo urabavuga ho iki okay ntarajya kuvuga kuba muri prive nabanza nkongera nkuru gicyo nongera kuvuga kuri iki ngiki cyuko wenda abarimo bashobora kuba bakora miss management ariko ntekereza ko kandi nemera ko abarimo nyine n'abantu bo batwigishije ku buryo umuntu atashidikanya ko ntawashidikanya ko abenshi ndeba atari bose bazi kumanaginga none barabashije kumanaginga dukeya bari bafite ntekereza ko ari logique iri simple ko bazamanaginga n'ibishi bafite neza abenshi muri bo birumvikana ariko bunganiwe n'amakoperative barimo twa challenginga ga cooperative n'amasako n'amasosange ariko ikibazo kiri ku masako gitoya nabambona nanjye nk'umuntu naganire n'umwe mu bari bayoboye kira kigo gishinzwe amakoperative ndamubazane ko kira kibazo cy'abamotari n'urugero gutuma ukomba ku makoperative arambwira ati rero ikibazo ni kimwe gusa kandi kiri simple abantu bagomba kwishyiriraho ubuyobozi muri koperative bihitiyemo kandi bagenzura kandi baha inshingano bakanabukurikirana ukanabumva so n'abarimo rero ubwo ntago mu by'ukuri mfite
amakuru ahagije ku buyobozi bwa za sako zabo ariko ikihutirwa burya no kurebera abantu ko bafite leadership ifatika mu byo barimo gukora byose no bacyazaba igisubizo ku buryo byahita bihurirana n'ibindi byo kongera umushahara niba wongerera umushahara bari bafite inzego zabo bishyiriyeho kandi biyumvamo kandi zibakorera koko kugira ngo zizamure ubuzima bwabo kuko bari mu turimo kuvuga uyu munsi nkuko aruvuze n'abantu na mu giturage babita opinion leaders urabiza aho twavukiye mu rugo rwo kwa mwarimu rwari ruzwe mwarimu niyo yabagahembwe 2020 bagafite abana biga bafite isuku bafite ikinyabupfura afite inka afite urutoki afite imibereho myiza ifatika n'abantu bamureberaho byumvikana ushaka kumvikanisha ko izamuka rya mwarimu rizashapinga n'ubuzima bwa sosiyete muri rusange bikagira ukuntu iyo perspective y'imibereho kuko urumva niwo twarakarabaga uvuga uti ntaca kuri mwarimu akavuga bite shaka ufite amagasha yego cyangwa se wanyura kugwa kwa mwarimu kabafiriya ukabona nyine barasirimutse urabora uvuga uravuga uti ini fwa icyo twakwita iyo terambere rifite nicyo rifite impact nini cyane ku buzima bwa muntu society yose kuko nabantu bari hose kandi bafite akamaro hose kandi bafite na impact nziza nimbi iyo mwarimu yitwaye nabi rumvikana bigira impact wari ugikomereza rero aho ngaho nyine kuri abantu basuzwe n'ikibazo nakugushije ikibazo arubaje cyo kuba secteur privé impact bizagira navuga ngo birashimishije kwanza ni competition ubone dukora kugira ikibazo tuvuga ngo secteur privé ni iri hejo niba rero na secteur public twese turi mu tubarizwamo nk'abanyarwanda na public inoneho ariyo ihaye umwarimu wayo ikiyongere ikamuha imbaraga ndumva nanone biri positive kurushaho ugaba prive nabo baje bari menye niko bimeze kandi kiza cy'aba prive bo nyine bamenyereye competition ikiza cy'aba prive ndo rasanzwe bari hejuru kuburyo ntiyaka ko difference itaza kuba nini cyane ariko nabo nyine ni challenge bongere batekereze ikindi irizamuka mu byukuri rizi igihe bitewe n'ibiciro uburyo birimo kuzamuka burya n'ibibaza abanyarwanda bagira bariraga bahamagara leta bati dutabare ibiciro byazamutse biragaragara ko leta yabyumvaga mu byukuri kandi bayumva koko iki nacyo ni indicator yuko leta ibayumva ikibazo cy'uko ibiciro byazamutse ariko bishoboka ko byaraturutse wenda muri gahunda bari bafite igihe kirekire ariko rero ati bantu muri secteur privé mu mashuri yigenga mwagiye muri menge niba government yongeje abantu mwarimu musanzwe muhemba umushahara usa nk'aho uri hejuru w'abarimu n'ubuzima busanzwe namwe ngo ntago muzacara ngo mukunje amabakoda bitagenze gutyo nyine bana bacika bakigira muri leta kuko urabona leta nibyo tuba tuvuga byose bamwe ntabwo bavuga rumwe ko tuvuga ngo leta ngo umubyeyi abantu bafite ukuntu babumva ibintu ariko nabo babubyeyi ntacyo bintu ntwaye nuko bujya gukora muri iyo leta abarimo avantage nyinshi cyane kurusha naho muri privé ugiye kureba indamunite ziba muri leta n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo cyangwa n'ubwo zangana ntacyo byabitwaye so bivuze ngo rero umushahara wa mwarimu urimo n'igitutu kuri secteur privé muri education kuko ntabwo uzambwira ngo umuntu umwe na 12 basic years afata umushahara umeze gutya ngo wowe waje nk'umushoramari uza gushinga ishuri bazakomeza kunganya umushahara bicemo ntabwo byavamo by'ukuri ntabwo ari itegeko sinihame ariko ugiye muri philosophie générale ariko abantu babayeho n'ubundi siko byari bisanzwe urumva ko hari ikintu nyine kiziyongera no muri secteur privé noneho ariko nkibaza ko ndi kuko turimo kuvuga gutyo nko muri secteur privé by'umwihariko none iyi kukongera umushahara kwa mwarimu tukiri muri secteur privé kwazatuma ababyeyi bajya kuri pressure yo kongera ibyo basabwa n'ama privé mwongere minerivare mwongere iki n'iki dore na mwarimu byagenze gutya ibintu nk'ibyo urabona ibi bintu bidashobora gushyira kuri pressure abantuze ababyeyi bo muri bigishira mu ntuze igihe abaprivaza bavuga ati mwongere amafaranga twongeza abarimu na leta yongeje iyo icyo urakoze cyane ntabwo bizabura kuko niba secteur niba abaprivé private sector abafite education mo business bari bugiye kuri pressure nyine ya competition nta handi hantu bazatekereza uretse kuzamura income ibyo binjizaga kandi birumvikana ko biva mu ki mu babyeyi b'abanyeshuri bigishiriza nkumva byanga bikunda ko kitazabura uretse bamwe bagomba kwitwararika bitewe n'uko bagomba kubalansinga ashobora ndabivuga nko mu mucuruzi ushobora kujya gufata umwanzuro wo kuzamura school fees abantu banyeshuri bikabona ukisanga barigendeye cyane cyane ko mu minsi mu myaka nk'ingahe itambutse twakunze gukora inkuru zitandukanye zijyanye n'ibihombo by'amashuri yisumbuye byanavuzwe yuko ari privé byanavuze ko
kugwa kwa ayo mashuri menshi yaje guhindukamo ibintu tamenye bitandukanye byatewe n'izamuka ajyana yazana na 12 basic years aho ababyeyi bashyizemo guhinduraho bohereza abana bakahoreza mu burezi bubegereye bikabagiraho ingaruka muri sector privé yabo. So urumva rero ayo baravuga ati ukavuga uti n'abapolisi bashatse kuzana ibintu byinshi cyane ku babyeyi bavuga ati bana bacu na hariya byatunganye peut-être que ireme ry'uburezi ryazamo se turaza kureba nabyo muri iki kiganiro na mujye kwigana hariya hose barigisha ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu byose bigomba gutekereza uha yuko kugira ngo udahubuka ukisanga byakubanye ibindi bindi none rero ayo yego uravuze uzavuze mu kanyu uti iwongeje mwarimu ubuzamuye societe yose muri rusange ya butike yahahiragaho ya kuba opinion leader yandurirwa abantu bamubonagamo atakitwa gakweto urumva harugeze kwandika ngo bagita ngo Timbaland ngo ntagaraga kweto Timbaland ni kweto yabizamutse bigera ahantu hejuru ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ukabivuga gutyo none se ko irizamuka rya mwarimu ribayeho gutya ntabwo ishobora guteza ishyari n'abandi bo muzindi nzego tutari munatindaho cyane ishyari ryiza ariko bigashyira pressure kuri leta yuko demande ikaba nini cyane n'abaganga bakavuga ati natwe mutwongeze nabagire natwe mutwongeze abanyamakuru bo ntibagira n'umuntu bahemba urumva n'iki byose urabona leta itishyize ku karubanda keza ariko ku karubanda heza yego usoje neza cyane nawe icyambere buriya akenshi wenda umuntu aba yaragize amahirwe yo kubona ijambo akarinyuraho akaryiga cyangwa akaryumva karimenya buriya nta shyari ryiza ribaho mu kinyarwanda gisobanutse kuko ikintu kiswe ishyari kiba ari ishyari ahubwo habaho ishyaka buriya iyo ubonye uhatana n'umuntu ni ishyaka no kuvuga ngo nawe urifuza kugera ku byo ariho mu rwego rwiza ariko ruri positive none se jaruzi n'intuzi ariko ntabwo tugiye muri literature ni urugero nta kiswe ishyari kiba kiza abantu birumvikana nta shyari ryiza nta kibazo n'ahandi barya babikoresha ariko ishyaka mbese abantu gushaka kurushanwa cyangwa kwifuza ibyo abandi bagezeho mu buryo bwiza ntacyo twigire kuri iyo pressure tugere rero ku kibazo cya cyuko n'izindi sekiteri zagira iryo shyaka cyangwa kwifuza ko nabo ba ubuzima bwabo amafaranga babona ku kwezi cyangwa umushahara wiyongera icya mbere twabanza tukareba gapu yari irimo hagati y'abarimu n'abandi harimo abaganga harimo abasirikare harimo n'abandi civil servants bose hanyuma icya kabiri tukareba mu by'ukuri abari bihanganye igihe kinini ni bande kuko abandi birazwi ko imishahara y'abaganga yagiye yiyongera abandi ikagera igahagarara ariko mwarimu yari mwarimu birazwi icya gatatu nkavuga nti rero nk'uko wari uvuze leta yerekanye ahubwo indiketa ko yerekanye indikeshoni ko irimo navuga ngo irimo kuza n'abandi irimo irabitekereza ikigaragara irimo irabitekerezaho ikindi cya kane sinzi niba hari barigeze bavoyisinga amajwi yabo bavuga bati natwe ubwo nabyo byazabaho ariko abarimu ni kenshi cyane bagiye bavuga ati mwarimu nimo twibuke kenshi cyane iyo bajyaga gukora financial year ane budgetaire barimo bagavuga ati mwarimu ntacyo mwamuhinduriye uzarebe n'amakomenteri y'abantu kuri za social media bereka bakoraga provision budgetaire abantu makomenteri ngo ugiye mwarimu mutaramwibuka ubwo abaganga bagahita baceceka bivuze ko n'abandi bivuze ko bo babaga byibuze bari ho gatoya nta kibazo gikomeye nk'icya mwarimu abavuga rero leta mu by'ukuri ubwo yahereye kuba yabonye ku one benshi nyaka kwiyo factory nayo irimo abantu benshi no kuvuga ngo bafite koko ikibazo gikomeye cyane kandi kigera kuri benshi nk'uko twavuze yakanza ababaye kurusha ahandi ahababaye kurusha ahandi n'ahandi harababaye ariko uvuze neza ni ahababaye kurusha ahandi n'abandi nkaba numva bazatekerezwa nyine bitewe n'uko ekonomi y'igihugu igenda izamuka nabyo urabizi wabareba ku bukungu bw'igihugu bugenda butera imbere none se tukiraho ngaho ubundi muri rusange nko tutari no kuri mwarimu gusa tubaye tubaye nk'abatabonekaho gato ngo tugende no ku bandi yego leta yakemuriye rimwe ikibazo cy'umushahara fatizo yego kuko urumva ubu munsi turavuga abarimu ibyo bavuga mu kanya ejo ni abaganga ejo ni abakozi bo mu ngo n'icyo byose ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa amahoteli mbese urabona segiteri y'amahoteli ni segiteri irimo kwaguka cyane gereyo ku giti cyane nkabona no nibidushima yuko nyine uyu mushahara wazamuwe hakwiye no kwitekerezwa ku mushahara fatizo umaze imyaka myinshi cyane myinshi isaga 40 hafi 40 udahindurwa kugira ngo niba niyo kongera umushahara kubayeho bibe ikintu kiri global gifata buri muntu wese kuko leta ntivuga ngo tugiye ngo
mu myaka 5 tuzafata abaganga mu myaka ingahe tuzagira gute nkuko wende ubikeka yego yego cyeka ari barabakuru duhisha yego nkuko ubikeka ntago byazakemura ikibazo muri rusange kuko hari n'ahantu byazagera ugasanga leta ntinageramo navuze abakozi mu rugo by'umwihariko mvuga bayede mvuga bafundi mvuga ikindi kintu nk'ibyo ngibyo so giye kugiti cyanjye rero twashima twagira ayubu yego sinzi nawe opinion cyangwa igitekerezo cyawe bifiteho ntago kino kintu cyo kongeza umushahara cyakuye kwa nko kudukinga mu maso irido urumva yibagiza ko n'umushahara afatizo by'ukuri uriho ku mukozi no kumurimo mu Rwanda icyo kintu gitekerezaho iki kiragendera style n'ubushobozi bw'igihugu cyo nicyo cyuvuze n'ukuri nabandi bose nta makuru mfite yihoterwa ariko naye ngayo rona ko hajemo ikintu cyo gutungurana badutunguye neza nanone mu buryo bwiza ariko hajemo ikintu cyo kuvuga ngo byabaye ntawabiteganyaga ko byaba none aha ngaho ariko byari bizwi ko abarimo babisabye igihe kinini nkavuga rero n'izindi sekiteri zose na zonizeye ko barimo kuzitekerezaho ko leta irimo kuzitekerezaho urebye n'icyo ngicyo nakubwira ariko icyo kongera umushahara mu rwego ruri general icya mbere habanza guhinduka itegeko uziko umushahara afatizwa ubugenwa n'itegeko n'ubundi ministeri y'umurimo kandi bihora bira stacking buri gihe bonora bivuga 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 barabivuga ariko biba bifite impamvu nyinshi cyane zamuka ry'ubukungu agaciro k'idolari kazamotse ubonano n'ari kibazo kizamuka ry'ibiciro na leta burya nayo igira ibyo bihombo ku buryo ubukungu nta buryo bwa forecast wavuga ngo bufatika ku buryo bavuga ngo birimo kugenda neza nubwo wabona ngo ukungura kuri ariko leta nyinshi zifite ibibazo ku buryo atari umwanya nyawo koko wo kwihutira kuzamura ibiciro ahubwo berekana ko ikibazo cy'umwarimu kuzamura imishahara sore berekana ko ikibazo cya mwarimu koko cyayibabaje cyane muri gihe ahubwo noneho nange ikindi nakubwira ubundi dufite abakoresha babiri dufite secteri leta ari nayo mukoresha mukuru hakaza na secteri prive navuga ngo leta bamwe mu bakozi bayo benshi abarimu barimo ntago ndabona percentage yabo yeranye na civil servants ku ijana ariko bafitemo stake nini cyane percentage nini cyane noneho rero niba leta nayo uyu munsi ikoze kino ahubwo twakabaye duchallenging na private sector mu byukuri cyo nakikubwira nkurikije ko nange ndo umuntu uri muri private sector nabakoresha bo muri private sector ushingiye kuri bino bibazo bya covid byabayeho abantu benshi bakaba affected bitewe n'ibiciro byazamutse nabo byabagezeho by'umwihariko ariko bibageraho nk'abakoresha burya ngaruka umukoresha agira mu bibazo biri financial cyangwa muri economy yagize ibibazo ntabwo bingana n'iby'umukozi we wagira binini yego ariko ntago bimugera ku buzima bwe bwa buri munsi bitewe n'ubushobozi abafite nkavuga rero abakozi bagize ibibazo muri private sector tu challenging ahubwo na ntitwibagirwe no gusaba PSF nayo private sector federation kuvugira icyo kibazo nacyo mugomba kukibuka abantu muri za social media natwe twese turimo tukazamura ijwi tuvuga ngo private companies nizitekereze ku mishahara nabo kandi mu buryo bwihuse butunguranye nabo kuko ibiciro byarazamutse nk'umuntu wahembwaga 150,000 mu mezi atandatu ashize nkeka ko uyu munsi bitakiri 150,000 ku isoko mbega urashaka ntabwo uciye mu ijambo ushaka kuvuga uti government yatunguranye gutungurana kwiza yego bikaba byaba nka kurusa yego by'ukuri kuko burya abaturage rubanda akenshi na kenshi rikanya muri politiki babivuga bakunze kurepeta gusubira mu rurimi n'imvugo n'imyitwarire n'indangagaciro z'ubuyobozi na leadership bayoboye rero nkuko bivugira nuko kunganira secretary privilege ni tungura yego ikindi nongera gushaka kandi kakarongo bamwarimu nange mwongere umushahara mureba kuri media Rwanda na Kigali Voice TV yes please nayo ubu turi kumwe namwe ni mutungura abakozi banyu niba ufite ubukozi house boy niba ufite n'ikindi cy'byose rwose ukabona uzamura umushahara cyane cyane ko twongera iki kintu nubwo tuba kuvuga ngo umwana amaze kujya hembwa gucya ntabwo ikona n'aba prime babonaga sibyo nta tegeko rya kuyo prime babonaga burya bari muri n'umushahara harandi barupupo nyine babona ku ruhande yo kubafasha mu buzima bwa buri munsi ntibikuyeho byinshi cyane twavuga izo sako twazivuze n'iki byose noneho birakwiye ko niba wanakoresha umukozi niko gusirimuka kwiza no gutera imbere nkuko uri kuvuga nawe buriya ababaye mu prive iwe mu rugo urumva reka iri terambere buri wese abone benefice urumva kuri iryo terambere yego ari wa mukozi ari ryaki birumvikana niba nka mwarimu muri sako
yaguzaga wenda nabivuze mbibona mu kinyamakuru kimwe mu binyamakuru byandikwa mu Rwanda bashobaga kumuha avance sur salaire ari iranguzanya ku mushahara ya miliyoni 2200 niba ntibeshye kuko kubaka buri mushahara ukanire ukanarenga ashobaga kubona miliyoni zigeze kuri nyene nazinda abarimo rero nk'umwe nigeze kubona w'ikibungo washoye imari mu bworozi bw'inkoko niba kuremo bavuga gukunja ipantaro bakoresha n'amafaranga bishepinga societe nk'uko bivuga mu kanya apana kuvuga ngo sangwa basa neza ngize gute ngo yevurutse oya ari umukozi simvugira amatungo ariko nabaye ngombwa aba mu mategeko buryo buri kintu cyose kihumeka kibona inyungu kuri ibintu byo kuri umushahara w'umwari urumva atari byo byiza tujye kureme by'uburezi rero yego noneho waranyuze mu burezi koko mutubeshya ko muduhemba tukababesha ko nako twigisha kaseru muserumu ese uwo mugani n'inzi mvugo za serumu urabona hari izindi zishobora kuza hari ikintu kizahinduka ikizere ufite byari byo koko buriya ireme ry'uburezi urabizi ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo abantu bagerageje kugikemura ni benshi inzego zagerageje kugikemura ni nyinshi kandi zatwaye n'igihe kinini cyane na n'uyu munsi nta no rwana bavuga ngo ireme ry'uburezi rizageraho baba ngo barisa ariko byibuze hari byibanze bikwiye kugerwaho icyo rero cyo kuba abarimu babongereye umushahara ari nabyo biri bubongerere bigo improving imibereho yabo biraza kugira uruhare bigira biraza gukontribuwa mu kwimprovinga ireme ry'uburezi byanga bikunda hari uruhare biri bugire uko byagenda kose kuko umwarimu uje kwigisha afite ibibazo umwarimu uje kwigisha bamusohoye mu nzu umwarimu uje kwigisha we yigisha abana babandi cyangwa b'igihugu nawe arimo nibyo abakunze ariko abe batashye batabasha no kwigondera ikigo cy'ishuri umwe asize umwana mu rugo arwaye yabuze amafaranga yo kumuvuza atanika bamusohoye umwana wa mwarimu ntabwo umwarimu yazi imbere y'abanyeshuri ngo aza deliveringe azatange amatsiyeri nk'uko tubyita mu buryo bwiza hanyuma icya kabiri bizagira impact mu ireme ry'uburezi gishingiye kuri cya kindi nanone mu byukuri cy'uko hari imibereho ye hari aho urwego izabigezeho ruringaniye cyangwa ruhagije kuri bamwe bitewe n'uko bazamanaginga nyine byo icyo babongeje ariko hari akandi kantu kaba muri education ari hano n'ahandi cyane cyane mu bihugu duturanye rya ruswa yarenze mu Rwanda naho birahaba ariko ku rwego ruto ugereranyije n'ibihugu duturanye cyane kwa henshi nahanyuze mazi no kuvuga ngo kira kintu uvuze cy'amaprime iyo ni imvugo ahenshi nziza ubundi yakaba ari nka motivation bivugwa ko ari agahimbaza musyi ababyeyi bishyiraho bakaganira ababyeyi b'ishuri bakajya bagaha abarimu bigisha abana babo mu masaha runaka bitewe n'ibyo babashimira baba bakoze byo kwitanga wiki wazo ke byanafashije abarimu cyane byarabamotivaga njyewe nigisha abayimpaye ntazi kwihari yarantunguye abarimu bagenzi banjye baricaye ukwezi nari mazeyo baraza baravuga bati na teacher mu muhe ntabwo nari mbiziga I was not expecting it ko nari visiteur impanyura ndimo nko kumukozi w'umuntu ari mu visiteur aba yibereye mu bindi arimo gukora ariko byarashimishije cyane mpita nabona ahubwo uburyo byabafashaga mu gusurvivinga nk'abarimu so ubona rero cyari cyiza iyo kitabayemo exaggeration hari nka bimwe mu bigo by'amashuri bike cyane byo namenye aho nk'umwarimu yabaga ashaka nk'amakuru d'histoire akaba yafata abana runaka akaba benshi akabempoza ko bari buze abaje bagatanga amafaranga abaje bamaze kuza ku ishuri batanze ya mafaranga mu gihe runaka wenda muri weekend cyangwa ku kwezi sinzi niba n'ubu ngubu bigihari abaje akagira amasomo runaka baha cyangwa akagira uko abitaho mu buryo budasanzwe urabona nko kuba wigisha ushobora gukoresha abana exercice itegura ikizamini uzaba kitameze neza nka ariko muri metode ijya kumera nka yayindi wenda ku rwego runaka kugira ngo one bizagaragare ko kuba baza nimugoroba hariho valera jute noneho cyangwa kuba bigisha muri weekend babandi bataje mu yandi magambo kuko babuze amafaranga yo kuza wenda kuko abana habayemo n'ubunebwe bwabo cyangwa ababyeyi badakurikirana ugasanga abana baje kuba victime kandi nta ruhare babigizemo burya kirana cyo ni ruswa yo mu rundi rwego yandi tari ariko ni ruswa kuko ni mu mwe mu buryo bwo kuba washyira umuntu ku rwego rundi bitewe n'icyo yaguhaye mu by'ukuri kandi kirenze
uburenganzira n'inshi buri ku bandi bityo utagifite akaba victime utagifite akaba victime niba nkumva neza sinshimije ngo turacyaganira n'ubundi usanga uvuga uti uburyo uburyo bw'ubushobozi buke abantu bari basanganywe nubwo tutazi n'ubu ngubu niba buhagije cyane yego bwabashyiraga bwabashyiraga mu zindi affaire icyo wese ku disoire icyo wese kwihugikana abanyeshuri kujya gute tutazi ko bizanavaho kuko rwego rw'uburenganzira bwabo ariko ibyo bikaba byavamo amanyanga ukavuga uti ngiye no vuma umeze nko kubita inkoni unagira unakosora ikinyarwanda kirandikira noneho ukavuga uti rero nyamoneka mwarimu wongejwe nubwo utabubujijwe iyo kuri disoire ariko gabanya nawe amanyanga yabagamo bigire bigerageza nubwo n'ubundi nibyo wakoraga iyo byarenga ku murongo nta wuyi justifya kuko wahembwaga makeya nta nubwo tuvuga ko ari mwese hari ababikoraga neza cyane ariko umwarimu ko bamwongereye umushahara agerageze kuba feya abe feya ku babyeyi kuko ababyeyi nabo still nkuko turi society imwe n'ababyeyi nabo nta bushobozi bafite wa mubyeyi utaha kwa gatandatu nawe ntahakura hadasanzwe yego umwana yatanze school fees iri official arasabwa ibikoresho arasabwa ibigendera ku ishuri twese tuzi wimurengereza ngo umufatirane ko agiye gukora ibizamini umusabe ibirengeje ubushobozi bwe nabwo bagana icyo kintu nacyo kiribuze gufasha abarimu kuba bana bireka burundu rwose rwose pe ako kantu ntabwo nigeze ngatekerezaho urakoze cyane kuzana intervention by'ukuri biri muri IT ya mwarimu nayo umunyeshuri n'umubyeyi kuba wamugishiriza abana ariko kuko wamugani hari utuntu twabaguye tw'amafuti twabagamo bajye bamenye kubigishiriza igihugu abarimu n'abarezi b'igihugu kandi ntabwo ushobora kwihingira umurima uwusiba nawe wisibira urabona nge ari kintu natekereje ubundi ndavuga ngo kubahembwe bose bari ku isi bafite amafaranga nta n'umuri yubakira ishuri nta n'umuri yubakira ivuriro cyo kora mu by'ubutekano ushobora gushaka abodyguard bawe iyo birashoboka urumva niyo mpamvu hari sekita zimwe na zimwe abantu babo bafata nka sekita z'igihugu nyine urumva rero kuko by'ukuri n'iryo reme ry'uburezi twavuga mu kanya n'ahandi igenda ritikirira naho ngaho harimo nk'ako kantu urumva wowe ukavuze ko wanyuze n'ubwarimu ariko abantu bose bari mwikosore pe mwikosore ubone ko wabugiye udafite amafaranga yo kuguha erega hari umwarimu ntekereza ko yaba afite bagita ubutore cyangwa bakabyita indangagaciro kuba wana kuba n'abana wenda badafite ubwo bushobozi aho wigisha n'ababyeyi kandi babyumve ubundi ko umwarimu abyemeye uwo ufite ubushobozi ariko mukanareka n'undi w'umukene akagira erega kuri ya perezida atanga inka kugira ijya agira inka nawe watanga serivisi ku muturage muturage kuko ba bana bajyana ku ishuri yego nubwo nga bagenda mu modoka ariko bagenda mu modoka ariko still barakinana na karere n'iki byose ni byiza rero ko icyo kintu wa mugani koko kigomba gutekerezwaho n'abarezi n'abahead teachers n'iki byose byo bakabitekerezaho kuko biragiye nkunze kuba muri sekita y'ubuganga umuyobozi mwiza w'ikigo kivuriro nubwo bitabujije ko yarekera uburenganzira abavuzi biwe ariko yagombye kubaza amakuru yaha abaganga b'abamama yego kubujya amenya ngo niba umama ahantu ukongera ukamama ahandi uza mu kazi kanjye waraye mu kazi ahandi uraza gutanga iyo serivisi waraye ahandi ijoro akabikubaza kubera ko ntabwo uri bwiri gusinzira umeze nk'ubujura witwaje ko waje gusa kwa presence iyo presence byamenye byavagamo amagani wawe mumutubeshya kumugira gute mukatubeshya kumugira gute so bivuze ngo tuva kuri iyi ngingo uburenganzira bw'umuntu ntibukwiye kwandamayininga ubuzima bw'abantu muri rusange kuko wa muntu utavuye wa muntu utigishije wa mwana bateje ishyari na mugenzi kuko ubona abakene ntibafite aho gukura ngo bajye muri iyo kuri disoire na wa muturage utanareka ngo abana banigane niyo ngabire ivaho ngaho n'uwo mugisha n'iki byose ntabwo byakoroha ndumva twajya muri pati y'ubusozi iki kiganiro nshuti yanjye Ayob turi kumwe muri iki kiganiro dusa n'abatekereza kuri ibintu bikurikira nkubuze nk'umuntu usesengura ku bintu bijyanye n'amatora twebwe muri politiki nta kintu tutavuga tuvuga byose abantu barimo guhuza iyi kukongezwa umushahara kwa mwarimu n'ibihe by'amatora mu rwanda urababwira muki amatora twemereje imbere umuntu waba yaratangiye gusesengura no kuvuga ku matora urakoze ariko mu by'ukuri amatora ni mu bihugu bateguye nk'imyaka nk'ibiri imbere ntayaharegereje rero mu by'ukuri nta muntu ari no kumva sinzi niba hari aho wabisomye wenda ariko birumvikana ntabwo abantu barabiganira twe twirirwamo yego ntekereza ko nta mu by'ukuri kandi from my heart ko nta hantu bihuriye cyane niyo habaho gatoya wenda nyine nk'abanyagihugu ubundi ugirira neza abanyagihugu be muri rusange ndavuga ubuyobozi na leta yacu y'ubumwe
kugira neza se ntabwo ari kugira neza abimo bari nange kwishimira inshingano zabo ariko tuvuge wenda mu buryo buri positive ku gutekereza ukanashyira mu bikorwa ntabwo ari leta zose zibuka abanyagihugu bazo ese ubundi kuvuga ku gasunde leta yabibagiho icyenda kikubwira nanone ndavuga ndakubwira ko ntabwo ari leta ndaguha urugero yuma ndanjye amanze nsubize cyangwa icyo kuba n'inshingano ntabwo ari buri muntu wese ubahereza inshingano ze birumvikana buri wagize wakoze inshingano ze ntavuga ngira ngo urakoze ntanubwo ari buri leta ireberera abanyagihugu ku rwego ruhagije ubwo tigira inka abana banywa amata babaho umuriro mitiwere do sante mwari mutumuzamurira umushahara kugira ngo agende ibi byose ahubwo bifitwe muri gahunda y'igihe kirekire umuntu aba yarasomye za vision 2020 ntabwo wayisoma neza ngo uyirangize usange mwari mu batari barigeze bamuvugaho n'ubundi bari basanzwe bamuze 10% kwijana ku ijana rimo urebye social welfare gahunda y'u Rwanda yari ifite by'imbatura bukungu ukabisoma neza in deep waza ugasanga mwari mu yari yaratekerejweho niyo mpamvu za mwari musa ko zabayeho ngiye mwari musa kwitangira bwa mbere wabaye deje wayo ndibuka ko yagiye muri office hariya iremera twajyanyeyo barimo gusettinga bashyiramo tables no kwanga ugende ibintu nari ndi hafi cyane kubwa Dr. Mujawa Maria so no kubanga ni ibintu batekerejeho igihe kirekire leta bifite ibintu byinshi cyane kuburyo tavuga ko wenda bize ni coincidence ni ibintu biba bihuriranye amatora azaza nyuma y'imyaka 2 covid imisoro iyo nge nako biciro byazamutse washatse banavuga uti kuki byahuye n'ibiciro bizamutse kuki byahuye n'abasirikare bongejwe mu Bugande umuntu ashatse ibintu ahuza kuki byahuye na MVN turuwe rwana kuki byahuye nuko iBurundi nabo bafite programme yo kongeza abarimu nangiye sinari mbizi so ni coincidence abantu bashakisha ariko ntekereza ko abari ba policy makers bacu biri abaricara bakavuga bati okay reka do switching on ibintu byari bihari wenda biri pending bafite za factory nyinshi cyane bashaka guhuza wenda economy meze gutya hari ibintu byinshi cyane bafata imyanzuro babareberaho kavuga ati reka iki kintu tugi switching on yambo bucya mu gitondo tukumva ngo byafatiwe umwanzuro abantu bari bivugira yubo bari bivugira kandi yewe ntureba Jemba byujemba politike twirwa mutwego. Njemba ngo byutwishyize. Kiwe wa muhanda uwita amatoro. Kize no muhanda uje kuzamura igihugu. Yego. Wa masarare ikwiye ntagayuruswa. Kuko nubundi iyi demand yari hari. Ntacyo byaba bitwaye. So abantu rero baravuga abantu baraganira ntabwo ari bibi ariko noneho ubwo nshaka gusozereza ku kabazo kameze gutya kuko nushyiramo ako ntugiye kumbwira ibya coincidence. Urumva? Igihugu rero kiraje kigira gutya kivuye mu bintu bya COVID-19 urumva igihe abantu bari mu bukene bukomeye cyane igihe ubukungu bw'isi bumeze nabi n'iki byose ngeze abarimu kitarabongeje ibihe biryoshye aya mafaranga u Rwanda ruyakuye hehe yarabuze rwose kubanje guceceka no kugira ngo bitekerezeho neza kuravuga uti ko ari cyo gihe turimo ari crise kuki bangongereje nikigana kubwiraga ntabwo ari coincidence ariko no kuvuga ngo ni bumwe mu buryo bwo gusova umwarimu kuko ari muri groupe yari ifite ibibazo kurusha imwe muri groupe z'abanyarwanda yari ifite ibibazo kurusha izindi niyo mpamvu babafashije mu bihe bikomeye rwa n'igihe gikomeye nibwo wibuka umuntu umeze nabi kurusha abandi mu by'ukuri bivuga ngo leta ivuga ati ibiciro ko byazamutse umushahara w'abarimu ubu bameze bate ahubwo hakabaye ndakurikizaho kuvuga kuko indi groupe izakurikiraho ni ihena naho byahubwo bazabitumenyesha hakiri kare ayo niyo matsiko niyo matsiko mfite who is next abarimu bo turashimiye kandi nabo turaba felicita abaganga ni ryari abaganga ba David ni ryari n'abandi ariko private sector please private sector nitekereza nayo ku bakozi bayo igira icyo ibongereraho kugira ngo babashe kugendana n'ibihe. Erega buriya nuko aba bantu batabibona neza abo muri ekonomi zabidufashe. Niyo umushahara byongereye iyo ubuzima bwiza bw'abakozi bukiyongera. Umva na ya misoro bakata ku mishahara aho bifite ikintu yongereyeho ikindi twanavuga muri aka kanya. Ubu ni wa mwarimu tuvuge wajyaga muri pansiyo. Yafataga amafaranga runaka. Sibyo muri pansiyo rwose. Pansiyo kandi ni ikintu kiza ku muntu ubashije kuyibona. Ubigiye kuzikuba kenshi kuko bano batanga amapansiyo bahera ku mushahara n'ubundi wahembwaga n'iki byose donc abantu babona iki kintu cyo kongera imishahara cyangwa n'abatarabagirwa kuba abantu babisaba ni ikintu gifite impact nini cyane ku buzima bwa buri munsi biza bikajya no kubuza ukuntu no kumwana uzavuga ijoro kugira iki bintu nk'ibyo ngibyo noneho tunagana ku musozo w'iki kiganiro hakazamo
n'icyo kintu cyo kuba igihugu nk'uko bivuze kiba kibutse abari mu bihe bikoye urumva bisobanuye neza mu gihe ibintu bimeze nabi nicyo gihe wibuka gufasha wa muntu n'ivulnerable utameze neza kugira ngo wa mugani bitarangirire icyarimwe. So bityo rero dusoza ikiganiro tunashimira abantu bakomeje kudukurikira kuri Primo Media Rwanda na Kigali Voice TV, nawe tugushimira nk'umutumire. Twavuga ngo igihugu gikomeze gushyiramo imbaraga, urumva nk'uko ibintu bimeze igihugu kirakora imihanda, igihugu kirakora ibibuga by'indege, turimo kubireba urumva byose kugeza kuri rwa rugero abantu bifuza ko bakwifuza ko ireme ry'uburezi tuvuga uburezi ni wawe uhagaze neza mu Rwanda, naye amafaranga abanyarwanda basohoraga bajya kwigisha abana babo hanze urumva azagabanuka abe yakora ibintu umuntu yifuze kwigishiriza umwana hafi, sibyo? Noneho kandi ikindi, leta kongeza umushahara w'abarimu ni byiza, ariko niba bitagabanura umubare wa umubare teacher yigishaga mu ishuri, yego ubwo tugiye kuri infrastructure wahembwe neza ariko kicisha abana 70-80, ntabwo gukuba umushahara bizakuba binubundi bizakuba ngo babe ayu a na yubu ba stiri wa bwa bwonko bukora gutegura bwa bwonko bushobora kunanirwa buzakomeza bube bwa bwonko nubundi nta kindi kintu wabukoraho. So rero leta ngiye buriya nari amafaranga yashyize muri sako ku bwanjye abarimu ariko banyumve neza ko iki kiganiro numvaga ahubwo yagiza gutera inkunga ubwo kongera iki kongera umubare w'ibyumba kugira ngo umubare mwarimu yemerewe kwigisha we gukomeza kurenga kurije kwijanisha wa mugari ko kabone nuko adistribuwa serivisi afite neza bigende neza ireme ry'uburezi rikubirwa hamwe. Ntekereza ko nta guciye mu ijambo oya nta kibazo yego nta kibazo uvuze ibintu bikomeye kandi bifite akamaro. Icyambere kugendanye wakongera kuri biriya by'ireme ry'uburezi n'ibyumba bibone nka standards zo kuba umuntu yakwigisha ubundi ku rwego mpuzamahanga cyangwa ku rwego rw'igihugu mwarimu agomba kwigisha abantu bangahe, ishuri abigishirizamo ribarengana iki, riteye rite, harimo isuku imeze ku ruhe rwego mwarimu agomba kwateninga abanyeshuri amasaha angahe, umwana agomba kuba ari mu yinzihe kondisiyo yariye ku ishuri yanyweye amata cyangwa yanyweye igikoma vice versa n'ibindi byose. Icyo kintu ni ikintu cyangombwa cyane kuko kidatekerejweho nanone ku rwego rwo kwimprovinga, ariko igitekerezo mfite rero tuba turi hano ngo hari igitekerezo ufite nta wundi munyarwanda ubifite kuko wowe uri unique, uri wewe nyine buryo mwahuza n'abandi ariko ibyo ubufite hari giye bifite umwihariko bitewe nawe na moduri mahuko. Navuga ngo nkuko abanyarwanda bishakamo home grown solutions, hari ibitekerezo ibisubizo tujya dukora byacu twishakiramo nk'abanyarwanda byakwihutishwa kongera kubaka ibyumba by'amashuri mu rwego either rw'umurenge cyangwa rw'akarere, byakorwa n'umuganda, byakorwa nange n'iminyanzuro y'akarere mu rwego ruri special kandi technical kuko dukora umuganda wa buri kwezi, ariko ibyumba bikiyongera n'ibikibazo ari ibyumba kugira ngo umubare w'abana ibyumba biri mu bibazo yego parimi y'ibindi yego bitwenda na research y'abahanzi ushakashatsi byanga bikoneza yego hazi ntabwo tubica hejuru abari mu football mwinshi bigisha bose kuko abari mu byo birahari ibyo ngibyo ntabwo tubikubiza bari benshi kubera ibintu bibiri hari amashuri ibyumba bishoboka kwa abanyeshuri ni kabiri n'abarimu nk'abakozi bake bitewe n'umushahara ari mike abenshi barajya kwa applying basaba kubwarira icyo kirakemuka none naza kuboneka ikibazo cy'iki cy'ibyumba kuko abashomeri ni benshi hano mu Rwanda bivuga ngo abashomeri babonye n'akazi ko bazasaba akazi mu kubwarira, icyo ni ikintu cyangombwa noneho ibyumba biboneke abanyeshuri bagabanyuke imbere mwarimu abashe kugera kuri cyo bivuze technicoma ni uko umuntu yigisha umwana akamusobanurira akamubaza bagakorana ikiganira kare urwego rwa buri mwana we nkawe akamukorana na evaluation kaza kumukotinga bitewe n'ibyo yabonye akamukurikirana neza. Hanyuma cya kabiri ayi challenge nanone kuri sako nyo navuga gari experience umuntu agenda abona bitewe n'umunsi naho ari akaba yazisharinga na societe ye ara hano aho nkorera hano mu mugi byarahuriranye nsanga barimo co-offloadinga amakontineri y'amazi kontineri z'amakamyo mu gitondo mbabona hafi nk'ukwezi byibuze gatatu mu cyumweru banka igihe cy'amina n'ubu ngubu bigikomeza ni iminsi ishize ne kuko ni hashyashya ndebye nsanga ni kontineri z'ibitabo ibitabo ngira amatsiko ndagenda ndasoma nsanga ni ibitabo bisanzwe by'imibare by'igifaransa bityo ibitabo z'ibyose bijya mu library somye ibitabo nsanga byandikiwe mu gihugu cyacu cy'abaturage kino kirimo amatora Nairobi Kenya bituma rangira nko mu mucuruzi barwihemeza mirimo ntekereza
byayindi bya made in Rwanda. Nani sekeje kubari mu kabisa specifico. Kuki sako z'abarimo muri rwa rwego rwa productivity. Izo miliyoni miliyari 5 ruvuzeho nazo ndazibisubizaho gato. Kuki nk'ibitabo bakora abashinzwe statistique n'abashinzwe kureberera policies z'abarimo. Ayo mafaranga batareba ikintu sako yajya mahugo bakajya muri productivity nkuko mina defimeze. Nkuko n'izindi cooperative nini zinka zigama saving society cyangwa bakubaka amazu za real estate. Ibintu bigenerating amafaranga bitari kuvangwa ni banke gusa umuntu aza kuguza amafaranga bakayagarura ayo bafite nangahe bayabyaza umusaruro bate kugira ngo bagarure mu barimo n'ubundi kandi mu rwego rufatika rusubize ibibazo abarimo kuko bafite atari mu rwego ruri superficial rwo mu kirere cyana kuraho bya bitabo bajya bazana ugasanga bafite amatitre apfuye yego atanahuza nari ntaragera ku kigiranye ugasanga ari impyisi hari imisi igitabo cyanditswe hari za stories zo muri Amerika y'amajyepfo zirimo kwandikwa n'umuhinde ufite publication in Nairobi harimo kuzigisha umwana wanyaruguru abarimo bakwishyira hamwe bakandika ibitabo ababishinzwe dufite abarimo babahanga ntago abanyarwanda twese tukaba tubuza abarimo babishoboye kwandika ibitabo bikagendana na methodology na curriculum ya Menedike bikaba approved bikanyura mu nzira zose bishoboka nabyo bikaba bimwe muri production y'abarimo y'umwarimu sako ku buryo n'ibindi nk'ibyo ngibyo haza mu kintu cyo gukerea imirimo n'imishinga ibyara inyungu bigaruka kuba abarimo bizajya rufasha umwarimu wo mu giturage nawe kubona amafaranga yo kugura inka no gukora ibindi bimugendanye n'ubuzima bwe ntekereza ko icyo kintu nacyo cyazatekerezwaho kugira imishinga myinshi ibyara inyungu kugira ngo umwarimu ubuzima bwe byibuze bwari burimo ibibazo burangira uyu munsi mbere y'ukwezi kwa munani oya nk'icyo ngicyo uvuze tugisozerezeho iyo sako nyine nireke kureba ngo kunguzanyo gusa nko kubivuga tuzibone no mu bucuruzi bona nk'iki kintu cy'igitekerezo ngo mwarimu shop nibari kigo kibintu nk'ibyo biriya byose niyo banki yabikora urumva ikabikora mu buryo bw'ubucuruzi ubundi kera habagaho ibigo mu Rwanda bitwa za provia za telefone n'ibyo byose nk'ibyo ariko ntabwo wagenda ngo bareke no kuvuga ngo uhahemo ngo turahahira uyu nguyu muhinzi gusa niba ari cooperative y'abahinzi n'umuntu zeraza bakamuhahira bivuze ngo banacuruje neza bakavuga bati twebwe umwarimu tumuhera ikiro cy'ibirayi amafaranga 200 yes ariko ku isoko ikiro cy'ibirayi kiri kuri 300 akuno utara mwarimu 25 nawe turabimuha yego yose ari production imanaging y'amafaranga ku buryo wamuganiriza bihindura welfare y'abarimu kuko usare ntagihagije hari n'ibindi bikeneye ku supporting no kugikira ngo kwishyigikira rero dusoza kuri no ngingo dukomeje tubwira abarimu ngo congratulations dushimire perezida wa Repubulika na government y'u Rwanda yatekereje kuri ingingo ikomeje kuganirwaho cyane ikindi kandi tunizeza abantu yuko n'ubutaha twazanabona n'abarimu tukakora desante n'ababyifuza bakatubwira uko babyakiriye icyo bizahindura icyo bizagira gute tunatekereza ko tuzakora evaluation no mu gihe cy'umwaka imyaka 2 tukazareba koko ese ubuzima bwarahindutse ese ubuzima bw'umunyeshuri bwarahindutse ireme ry'uburezi hari cyahindutse yego ya migani yabaye akarande ya mutubeshye ko muduhemba mvugo nka serumu n'iki byose gucyanagurutya uko bivuze mu kanya ese hari icyo secretary privé yibwiye inasanzwe itari no muri education ngo barebe bati kwa gutungurana mbega utugiye kubona ibigo bitungura abakozi bo muri restaurant abo mu hoteli ahe hose kubera gusugura urugero government yatanze abantu barebeyeho kugira ngo ubutaha tuzasanga ntizina abanyumve neza agakweto kavuye ku mwarimu kakajya kakimukira ku munyamakuru kakimukira ku wundi muntu urakoze rero ayubu niba nta kintu wumva waba wacitswe kuvuga wenda ntacyo twasoze ikiganiro ntacyo ndabashimiye cyane n'abadukurikiye urakoze cyane rero turabashimiye mwebwe mwakomeje gukurikirana ikiganiro cyacu twavuga ku bijyanye no kongerwa umushahara kwa mwarimu ku nyungu azakuramo inyungu igihugu kizungukiramo mwarimu aza umunyeshuri aza benefitinga gute ariko tunagaragaza ko bikwiye kugira gestion nziza kugira ngo bitazaba nk'ibintu bibayeho gusa bidafite impact cyangwa se umusaruro bizatanga hari naho mugenzi wanjye yavuze ko byuko abarimu bagabanya umwanya batakazaga bajya gushugurika utuntu n'utundi n'iki byose bagafocusinga ku burezi ababitekereza bacyo ni byiza kugira ngo koko ibi bintu bizabe mugiye nk'imyaka nk'ingahe tuzabona koko ari ikintu cyahindutse ku ireme ry'uburezi no kuzima bw'abarimu muri rusange mwagize neza kudukurikira twese yewe uyoboye ikiganiro ni David Eugene Marshall nawe nitwa Mbonye Ntwari Ayubu kandi nizere ko n'ubutagiye tuzagukenera tuzakubona kuri Prime Media Rwanda no kuri Kigali Voice TV urakoze cyane ni bihe byiza.